urukundo rusigariye ku munwa, umuntu arakubita umukobwa atuteye neza umeze nk'isaha ubuteye nk'igisabo ndakubona ndagukunda umutima wanjye warawutwaye, yawutwaye hehe? Uragira ngo muryamane, nimumara kuryamana abateye agaciro. Nuri ku munwa, nuri ku munwa. Ati iyo nkubonye numva nuzuye amahoro, kumbi n'ibyawe akeneye. Yego, nuri ku munwa. Aho urahari ku mbuga nkoranyambaga, ku matelefoni, ku ma WhatsApp, utwo tugambo turahari tugwiriye tw'icyama two ku munwa. Katujye hagatatu. Icya gatatu, urwa gatatu, urukundo rusigariye ku muntu wapfuye, ku ntumbi. Urwa gatatu rusigariye ku ntumbi. Yes we. Intumbi, reka nkubwire jo, intumbi irakunzwe, intumbi yitaweho kuruta umurwayi. Yego. Umurwayi pastor ni handi jo we. Batiste ashobora kurwara muri famiye akabura amafaranga amuriza indege amujyana mu Buhindi, ariko mukuru akava muri Amerika akaza yapfuye ngo aje ku Kiriyo. Ya mafaranga yakoresheje itike y'indege atarigeze yatangwa aje kwivuza mu Buhindi. Cyane umuntu ararwariye ari Faisal hariya, abuza amafaranga yo kwishyura umuti yandikiwe. Atanze message bene data badutumye umuti hanze ryanze. Hari ahantu nagiye umuvandimwe wabo yararwaye, njiwe najyaga njya kwirimbi, najyaga njya kubasura. Yego, nayo kugura ibishyimbo atayafite, yarenze. Ariko umunsi yapfuye nagiye kubona mbona uyu ati ndi mukuru we, undi ati nduyu, undi ati nduyu. Amafaranga bamushinguje ni menshi, iyo bayamugaburiramo hagaba yarapfuye. Ariko urukundo barugaragaza aho yapfuye. Reka dutangire tubasuhuza tubahereza ikaze kuyobokamana TV. Ni kwa kundi mutumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo, cyane cyane bimwe mu bibazo byinshi tugenda tuganiriza abakozi b'Imana. Ni ibyo muba mwagiye mudutuma, twagiye tubakuramo, mwatwandikiye munyuze kuri email yacu, kuri telefone no mu bundi buryo bwose, maze natwe tukabatumikira, kuko burya iyobokamana TV ntabwo ari ya Joel, ahubwo ni ya rubanda, ni y'abakristo, ni y'abantu b'Imana, kugira ngo tuyikoreshe nyine tugende twunguka byinshi mwivuga butumwa. Reka rero nakire bano bakozi b'Imana mubona imbere yanjye, nibo ngiye kubabariza bimwe mu bibazo mwagiye muntuma, cyangwa nibo ngiye gukoresha mbatumikira kugira ngo baze kudusobanurira byinshi kubyo mwagiye muntuma. Mwiriwe neza kandi muraho, tubifurije umwaka mushya muhere w'2021. Murakomeye rero? Yego, turashima Imana. Imana ishimwe. Tumeze neza Joel, twatangiye umwaka neza, turashima Imana yaturinze. Imana ishimwe cyane. Ariko uriya mwaka w'2020 ngo hari amasomo wari ukwiye gusigira abantu babonye turenga tukaba twinje muri 2021. Mukurikije uko mwawubonye, wari umwaka wabayemo impinduka nyinshi, wari umwaka wabayemo ibintu bidasanzwe, wari umwaka abantu bari bazi ko babona Imana mu nsengero kariho iba, batazi yuko insengero nziza ari imibiri cyangwa ari umutima y'abantu. Uriya mwaka ushize basobanukiwe burya ko Imana itaba mu nzu zubatswe n'abana b'abana, ahubwo tuyigenda naho iri hose. Nayahe masomo wenda muri makeya nk'abiri wenda mubona muvuga ati abakristo cyangwa n'umuntu wese warenze uri n'umwaka w'2020 akwiye kubasohokanye mw'iri somo, bitewe cyane cyane n'icyorezo cya COVID-19 cyatatse isi maze kigahindura ibintu byinshi? Ni nk'irihe somo mubona abantu bakwiye kuba bari basohokanye? Icyambere, isomo rya mbere umuntu yarakwiye kubanza gusohokanamo no kumenya kwisengera. Yego, hari abakristo babaga mu rusengero igihe kinini bagategeza ko pasiteri cyangwa umuhanuzi runaka ari mu rusengero cyangwa akamurambikaho ikiganza, cyangwa igihe ahuye n'ingorane cyangwa kaga ari buhamagara umukozi w'Imana akamusangira iwe mu rugo akamusengera. Icyambere, ku bantu bari bafite ubwenge byabigishe gusenga no kumenya. Hari abantu batari bazi ko Imana idashobora kubumva, akumva ko Imana yamwumva biciye muri pasiteri cyangwa mu muhanuzi runaka. Ariko uyu munsi Imana yashatse kubereka ko nabo ubwabo bashobora kuganira n'Imana bigakunda. Hanyuma ikindi cya kabiri, ku mukristo ufite kumenya, zamwigishe kumenya gusoma ijambo ry'Imana atarisomewe n'umushumba cyangwa se umuhanuzi runaka. Icya gatatu, byabigishije kumenya kwizera.
kumenya kwizera. yego okay urahita wibwira abantu badukurikiye bamenye ngo ninde tugiye kuganira uriya nawe araze ambwira amasomo araza no guhita yivuga none murakoze nge nitwa Pasteur Nturanye nabo Dieudonné. yego ni umushumba w'itorero rya imbaraga z'amasengesho amahoro rifite icyicaro Sonatibe nta muramumenyereza dusanzwe dukorana ibiganiro reka twakire n'uyu mukozi w'Imana nawe abanza tubwire ni irihe somo na yahe masomo abakristo baso cyangwa nta reka simvuga abakristo gusa n'abantu bose muri rusange umwaka wa 2020 waje mw'impinduka nyinshi hari amasomo bigomba kuba abantu bagomba kuba basohokanyemo bakayinjira mu mwaka mushya wa 2021. Murakoze cyane Pasteur Dieudonné nagize neza avuze ku bukristo reka mvuge kuri society kuko ibyo bukristo yabivuze uyu mwaka wa 2020 ni umwaka wazi isi utungura isi ku buryo budasanzwe. Icyambere umuntu wese ufite ubwenge agomba gutekereza nuko rimwe na rimwe hari igihe umuntu yibwira ko ari utundi burya nta muntu urutundi. Uyu mwaka waringanirije abantu bose bajya ku gipimo kimwe bambara iniforume imwe y'agapfukamunwa ku buryo nta muntu wasigaye ari umusitari kugera ku rwego atakwipfuka umunwa. Nta muntu uzi kuvuga disikuru nziza wagerageje kuvuga disikuru adapfutse umunwa. Uyu mwaka rero usigiye abantu ko bishoboka ko abantu bajya mu gipimo baringanira nta urutundi. Icyo ni kimwe. Icya kabiri byeretse isi ko hejuru y'ubwenge bw'abantu n'imbaraga z'abantu n'ubutekinisiye bw'abantu nubwo bafite ikoranabuhanga nubwo bafite ubucukumbuzi buhambaye hejuru y'ubwenge bwabo hari ubundi bwenge. Kuko ntekereza ko shingiye ku bintu abahanga bagerageje gukora bakoresha ikoranabuhanga ubuvumbuzi bagiye bakora ibyogajuru bakora ibitwaro bya kirimbuzi bakora kuba barananiwe guhagarika agakoko ka virusi ngo ka corona ikanyeganyeza isi kuri uru rwego ubukungu bukangirika kuri uru rwego utekereza abantu batakaje akazi utekereza abantu bahombeye muri ibi bihe utekereza iterambere ry'igihugu ryadindiye utekereze ibintu byinshi byatikiriye muri iyi corona. Ntekereza ko abanyabwenge bakoze ibintu bihambaye iyo baza ku bwenge bwabo burangiza byose baba barayihagaritse cyiza. Ariko harimo hagenda havumuka ngo n'ibindi hejuru y'ubwenge bw'umuntu hejuru y'abakomeye hejuru y'abamenye n'abateganya kumenya hari ubundi bwenge bw'Imana budashyikirwa. Amen. Cyo ni ikintu nabonye abantu bagagombye kumenya kandi kikabatwara bakamenya ko imbaraga zabo ubwenge bwabo gukomera kwabo icyubahiro cyabo hejuru yaho hari utavogerwa. Niko bimeze. Yes, ngira ngo namasomo akomeye mwibwira abantu badukurikiye. Abantu dukurikiye kuyobokamana TV nitwa Nzakundimana Jean Baptiste. Nkorera mu itorero rya ADEPR ndumubwiriza butumwa bwiza. Okay, ni byiza cyane. Yuvuze itorero rya ADEPR kuvuga umubwiriza butumwa bwiza byanze bikunze hari abantu bahita bibuka wenda amateka yakahise ho gatoya. Ntabwo nshaka ngo uduhe ubuhamya no, ariko ndashaka ko abantu bakureba kuko twebwe tuba turebwa n'abantu batandukanye abantu naha abakera babayeho kera abaza amateka y'abakozi Imana tuba dukorana. Uyu nguyu yigeze aba vice representant w'itorero rimwe hano muri Kigali ndetse yari pasiteri nyine Reverend Pasteur kwa kundi yo umuntu avuye nko muri ADEPR yasubiyemo ntabwo icyo yari cyo agira ngo arabisiga nyine akongera akagenda bakamukoresha umurimo w'Imana uko bashaka. Joel urakoze cyane. Nibyo niko kuri n'uyu munsi harabo duhura harabona batije nane mwita pasteur harabona shingiye bansuza pasteur ndabikiriza kuko nabaye umushumba guhera muri 2011 kugeza 2015 mu kwezi kwa 8 nibwo nasezeye kuri zo nshingano. Ariko mbibwirijwe n'umwuka w'Imana kuko yarigiye nabaye cyo gusenga mu buzima busanzwe nkunda kuyoborwa n'umwuka w'Imana. Niko bimeze. Ikimana imbwiye gukora ngikora uko nguko. Yego. Ubwo rero mu gihe nabaga umushumba ni amasezerano yarari masohora. Ngeze ku rwego rwo hejuru numva biraryoshye kurushaho. Ariko kuko Imana yabwiye Yeremiya amagambo akomeye mu gice cya mbere cya Yeremiya hafi ku murongo waho wa 4 yaramubwiye ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko kandi nkweza utaranavuka ngushiriraho kuba burya buri muntu
Yeremiya yamushyiriyeho kuba umuhanuzi, nanjye ifite ibyo yanshyiriyeho, Yego. Joel nawe afite ibyo yagushyiriyeho, Pasiteri Diedre hari ibyo yamushyiriyeho. Yes. Buri muntu rero avuka hari icyo Imana yamushyiriyeho, atagomba guca ku ruhande, atagomba gukwepa. Niyo wagikwepa amaherezo uraza ukabacyo. niko bimeze. So rero byaraje biraba mu pastori, birazamuka mu mushumba, birazamuka mu vice representa, ntacyo bintwaye. Igihe kigeze ndi mu masengesho Imana irambira ngo mission naguhaye mu macace irarangiye, subira mu itorero wavukiyemo, hari icyo nshaka gukora. Yes. Ubwo rero nanjye numviye umwuka w'Imana, nabanje no kudisikita ntese Imana ko nari umushumba, ndagireyo bamfate gute, banyakire gute. Ndagira ngo aka kantu ntangemo akantu gatoya, abantu benshi bajya bitiranye. Yego. Hari abantu bambara ikote bakibwira ko kwambara ikote ry'igishumba ariko ko umushumba. Oya, Harimo kwambara ikote ririho umusaraba siko kuba umushumba. Kwambara ikanzu na koro pastorali sibyo bikugira umushumba. Yego. Ahubwo umushumba nuhagaze mu nshingano zo kuragira umukumbi. Kabisa. Harimo isomo. cyane. Kubera iyihe mpamvu Harimo isomo. nagize ikibazo kuri icyo kintu, mbaza Imana ntese Mana ngiye ndi umushumba baranyakira bate? Yambiye mu isengesho narimo, ijwi ry'Imana ryambajije ikibazo, irambaza ngo mbese uraba kuba umushumba w'abantu cyangwa urashaka kuba umushumba nge nemera? Kabisa. Ni Imana ndashaka kuba uwo wemera. Niba ushaka kuwo nemera, abantu batakwita umushumba, ingenzi kundagiye nzakwita umushumba. Amen. Haleluya. Ubu ninde kwita umushumba? Ukwita umushumba ni uragiriye. Niko bimeze. Show. Abandi bashobora kubivuga bakabivuga utari nawe. Rimwe rimwe bakakwita umushumba kandi wenda uri umwonyi. Yeah. Bakakwita umushumba kandi wenda waje muri izo ntabwo uri ikirura, wambaye uruhu rw'igishumba. Reka mvuge Bibiliya yasobanuye uruhu rw'intama, yambaye urw'intama, basa n'intama ariko imbere ari amasega. Noneho hari n'abambara umwambaro w'igishumba ariko nyamara baje konona intama. Rero Imana yo mu kureba ireba ufumbye intama, ntabwo ari ireba uwambaye nk'umushumba. Amen. Hari isomo rikomeye. So Imana yambwiye ngo wegenda ukora umurimo ngutumye gukora. Umushumba. Ninjye shobuja. Ni njyewe shobuja uzi Ninjye uzakwitira. Rero sinangombwa kunyita umushumba cyangwa se ubinyite, ariko icyo nkeneye kumenya ni iki Imana izi nanjye niyizi. Muziranye. Icyo rero cyatumye ngenda ndi fiyeri, ndagenda mu mukirisitu, Ako nicara mu kantu ntebe z'abakirisitu, ndayoboka abayobozi banjye, ndabumvira kugeza ku rwego ndobanuye mbumubwiriza butumwa. Kandi kuri izo nshingano nabwo ndashima Imana, kuko rero uyu munsi ndi umushumba w'izo ntama. None se sibyo? Umushumba uragiye nkeya, burya Joel reka tujye tuvuga ibintu uko Hari biri. niza n'ikintu gikomeye. Umushumba uragiye intama imwe, nuragiye intama 10, nuragiye intama 100, nuragiye ubushyo, nuragiye umukumbi, bose n'abashumba. Bose n'abashumba. Ahubwo icy'ingenzi Imana umushumba bimenywa nande? Bimenywa n'umutahiza. Nyiri umukumbi, nyiri mashyo. Kuko iyo ufashe umwana ngo akuragirire inka imwe yagira inka, uhamagara ko ari umushumba wawe. Nubwo ufite inka yagira inka, ariko ukuragirira ni umushumba kandi uramuhemba, kandi umubara nk'umushumba. N'ufite ishyo, n'ufite amashyo, aba mu mafamu avuga ko ngiye kureba umushumba n'inka zanjye. Rero Imana izi umushumba uragiye imwe, nyinshi cyangwa nyinshi cyane, kandi bose babara nk'abashumba bazahemba. Yesu ndafashije. Umuntu avuze wenda hano birimo bigenda biza guhura n'ikiganiro nshaka ko dukora. Ubundi umuntu ashobora kuba umushumba yiragiriye adafite shebuja umuragiriye. Yego. Nabyo birashoboka. Yego. Ni nkuru kubiteura ako ka experience umpaye. Yego. Karamfunguye. Yego. Sikora abashumba, umuntu ashobora kuba umushumba yiragiriye intama kazigira nkize, cyangwa shobuja ashobora kugutuma mu ntama ngo ziragire. Yego. Ukazibohoza. Yego. Ukashaka kuziragira nk'izawe. Ntutange raporo. Yego. Kuri shobuja. Yego. Aho harimo isomo rikomeye ku bashumba bari kureba iki kiganiro. Wenda utararenga aho ngaho navuga akantu gatoya, munyemerere nkavuge. Turakwemereye. Kuba umushumba ni kimwe, no kumenya sobuja ni ikindi. Ni ibintu bibiri bitandukanye. Ni ibintu bibiri bitandukanye. Hari abashumba batagira ba sebuja,
batagira ababatumye bo bahagurutse bumva bagiye kuragira, bajya kuragira izo batigeze bashaka, bajya kuragira izitari izabo, barangije bazihindura izabo. Bene izo rero banazikama nabi, kuko umushumba iteka ryose waragiye amenya inka yarishije, amenya irwaye akayivuza, amenya ikennye akayikenura, amenya iyo agiyeho amase agashaka inkuyo akayihanagura akayicyanira, kugira ngo inka igire bwa buzima buyinejeje, nayijya munsi yarishije yanyoye azayibonamwo amata. Ariko uragira izitarize rimwe na rimwe ntiyemera ko iyayo yonka. Abenshi babita ko bakama n'amarindira, bakamashoboka n'adashoboka, bandi bakavuga ko bakama nayo mu ihembe, kuko ntumubaze, kuko ntaratuma iyayo yonka, kuko ntayikeneyemo umusaruro, nishake pe yakuyemo amata ye. Wenda hari ubutumwa mushobora guha abashumba bashaka ko inka zizana umukamo mwinshi nyamara baziragiye nabi, hari ubutumwa mwabahereza? Wenda pasiteri araza kugira icyo bivugaho. Icya mbere, iyo ukora ikintu kitari icyawe ugikora nabi. Iyo duturebye mu kuva mu bice bitatu, Imana ihamagara Mose kujya kuyobora Abisirayeli, yumvishije ijwi, imubwira n'icyo agiye kujya gukora. Ntabwo Mose yigeze ahaguruka atumvishije ijwi ry'Imana, atabonye na misiyo y'icyo agomba kujya gukora. Ahanini igituma umurimo w'Imana ukorwa nabi, uko nge mbyumva, icya mbere niweho uvuga ko wahamagawe, wahamagawe nandi, uwaguhamagaye amabwiriza yaguhaye nayahe ugenderaho. Rero iyo ukora ikintu udafite amabwiriza y'uwakiguhaye ugikora nabi. Ese buriya pastor wenda utarenzeho naguciye mu ijambo, kuvuga uwaguhamagaye nuko ubundi ntashobora kubaho imihamagaro myinshi, wenda umuntu akaba yayijyamo. Ni urugero akavuga hari nk'umuntu wenda nk'ubu ushobora kuba ndi umuhungu wa pasiteri, papa akambwira ati rero wa mwana ni wowe ndaza ko nawe uzaba pasiteri, ni urugero. Ugasanga mpamagawe na papa, sinzi niba muri kubyumva, ngira ngo bitandukanye na wa muntu ufite uburyo aziranye n'Imana yamwihamagariye y'ubwa. Ndagusubiza, kuba wahamagarwa na papa wawe ntibyaba ikibazo, kuko Imana yahamagaye ba Pawulo nabo bahamagara abandi. Ngiye nshobora guhamagarwa nanjye ngahamagara Joel. Ndashaka nkwereka ikintu kimwe, umuntu iyo Imana iguhamagaye, icya mbere iguha umuhamagaro, harimo kwihangana, harimo no kumenya icyo ugiye kujya gukora, icyo uhamagarirwa gukora. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, Imana iguha umutima wahagutse wo kumenya abeza n'ababi, bakakuvuga ukaberera imbuto, bakakurwanya ejo ukagaruka ukabaha inshingano, kuko ntabwo uburagira uko ushaka nuko ubyumva. Uwaguhaye umurimo arakubwira ngo nubwo ari mube mwihanganire, ariho pasiteri yavuze. Urimo kubyumva? Noneho iyo Imana imaze kuguhereza, icya mbere navuze umuhamagaro, icya kabiri umutima wagutse nk'umushumba, kuko uba ugiye kuragira. Tuvuge urugero, hari inka za Gisenyi n'inka zo mu Mutara, zose zitwa inka, ariko imico si imwe. Izi Gisenyi zirya imitumba, izo mu Mutara zikarya umucaca. Izi nka rero nuzishyira ahantu zirira, hari izizarya zinopfaguza, hari n'izizarya zifite apeti, kuko ibyo bazihaye nibyo zari zimenyereye. N'abakristo nuko, buri mukristo bafite uburere bw'ahavuka n'ahakomoka, kandi inshingano zawe nk'umushumba ni ugutoza ba bantu, ukabakuramo ya myumvire mibi ukabashyiramo imyumvire y'uwagutumye. Icya gatatu, kugira ngo witwe umushumba ugomba kuba ufite amaso mvuga saya turebesha, ni amaso amenya abo uyoboye, karagita, imico. Aya maso niyo adufasha kumenya ngo Joel afite impano y'ivugabutumwa, Jean Baptiste afite impano yo guhanura, uriya afite impano yo kuba yajya muri protokoli, uriya afite impano yo kuba yaba umwinginzi, uriya afite impano yo kuba yaba umunyamasengesho usengera abantu. Noneho rero uwo mushumba niwe uyobora za nama.
buri ntama ayihereza umurimo bijyanye n'uko y'amaso ye yamweretse. yego hanyuma uwo mushumba agomba kuba afite ikiganza tena kizamura abandi. uyu munsi niho ubona mu nzu y'Imana nta bumwe buhari. nicyo naringiyeho rero sasa, nta bumwe buhari kubera iki? nta pasiteri arera abana ariko ntamenya ko bakuze. You are now at the heart of this content. Uri ku mutima w'ikiganiro nshaka. No kubera iki? Pastor. Burahari mu bashumba cyangwa mu ntabwo biragaragara. Ibyo ndabivuga nkurikije ibintu byita gusebanya, gashamuga umushumba umwe aranyura hano wamubaza uriya se kuva ramusebya utakamuvuga nabi, yaba kuri social media yaba ahantu hatandukanye. Mubona hakorwa iki kugira ngo haboneke ubumwe bw'abakozi b'Imana, cyangwa mubona habura iki kugira ngo habe haboneka ubumwe bw'abakozi? Reka ngusubize hanyuma umukozi w'Imana araza kongera. Njyewe icyambere unyumve neza Joel. Yego. Ntabwo umuntu wahamagawe n'Imana azi n'icyo Imana imuhamagariye yasebya mwene se. Kubera ko umuntu usebya mugenzi we icyambere ni ukuvuga ngo ntabwo abazi icyo yahamagariwe. Niho intambara zikomoka. Nge na Jean Baptiste ndi pastor evangelist. Titre ntabwo ari izaduhesheje. Titre ntabwo ari izatuma twemerwa imbere y'Imana, ahubwo umurimo dukorera Imana. Hari abantu rero bari mu mirimo ariko batazi icyo bahamagariwe. Yego. Uyu muntu uri mu murimo atazi icyo yahamagariwe, icyambere azavanga. Azajya mu ivugabutumwa, ajye no kuba diakoni, ajye no kuba umuhanuzi, ajye no kumuvugabutumwa, ibintu byose abikore kubera ko ntabwo yigeze arerwa. Icyambere bituruka kuba naba umushumba ariko ntarigeze nderwa. Yego. Ntarigeze mbona uburere. Iyo dusomye ibyanditswe byera bitwereka ko Paulo yatoje Timoteyo. Ushobora kuba pastor ariko udafite umuntu wagutoje, udafite n'uwo wigiraho, byanze bikunze icyo ukora cyose kizapfiringa, byanze icyo ukora cyose kizazamo intambara. Ariko iyo uri umukristo watojwe, ukamenya agaciro ka pastor, ukamenya agaciro k'umuvugabutumwa, ukamenya umwanya w'umudiyakoni, ukamenya umwanya w'umunyamasengesho, ukora umurimo wawe neza. Ikindi kizana intambara, hanyuma ngahereza n'umukozi w'Imana akavuga, ni ukuba abantu batarahamagawe, barakurikiye abahamagawe. Kuba abantu batarahamagawe. Kuba abantu batarahamagawe. Yes. Jowe hari umuntu ushobora kuvuga ati pastor urugero yakoze church biramuhira dore yambaye ishati wenda n'urugero. Nanyi mu gitondo akavuga ati nanjye ndi intyoza, nzi kubwiriza, nzi no kuvuga, nanjye biri akora nabikora. Akaza mu muhamagare katarahamagawe. Kubera ko atahamagawe nta na rimwe azigera amenya icyo asabwa gukora. Igihe cyose yinjiye ahantu aravuyanga, niwe usanga asebya mwene se. Umutwaro Kristo afite ku bwanjye no ku bwa Jean Baptiste no ku bwawe nuko dukorera mu bumwe. Impano zose, imihamagara yose ikaza yubaka umubiri wa Kristo. Uyu munsi rero impamvu abantu basebanya bakanasebyanya bakavugana nabi, impamvu ya mbere ntago bigeze bahamagarwa. Kuko Imana iguhamagaye, ntago Imana ishaka kumamagara ngo Dieudonne ndaguhamagaye ngo n'inkorere hanyuma izinteranye na Jean Baptiste. Oya, nawe umunyamuhamagara yahamagaye Mose iramuga ngo Mose ngutumye kujya kwa Farao kumurirayo ubwoko. Ntago Imana agomba gufata na Yosuwa ngo ako kanya itibagurutse ari babiri ngo mujye kwa Farao, bose bajyane kwa Farao ngo bajye gukura ubwo bwari bucanganyikira. Uyu ari kuvuga n'undi akavuga, nabo batumweho ntibamenye icyo ubabwiye uw'Imana ivuze wari we cyangwa uw'Imana itumye gukora icyo kintu wari ku. Rero ntago Imana ihamagara abantu ngo ibateranye, ihamagara buri muntu imuhereza n'icyo agomba gukora, kandi icyo agomba gukora kigomba kuba icyuzuzanya na mwene se, ntago kigomba kuba ikintu gikritika. Murakoze. Okay, reka twumve n'umukozi w'Imana. Pastor Dede narakoze, bisobanuye neza, ariko ndagaruka inyuma gatoya ku muhamagaro, hanyuma nze ku mpamvu zo gusebanya kw'abakozi b'Imana. Ku muhamagaro Imana ihamagara Aburahamu, yaramubwiye ngo va ugende nzaguha. Va usige ugende nzaguha. Iyo hatabonetse ibintu uko ari bitatu, kugira aho uva, kugira ibyo usiga,
kugira naho uje ubu mu muhamagaro. Icyakora nidusoma Bibiliya uzasanga Aburahamu yarahagurutse yumvise ijwi ry'Imana. Loti ahaguruka nta jwi ry'Imana yumvise. Yego. Na nicyo cyatumye mu nzira bagezemo amahitamo ya Aburahamu yabwiye Loti. Abashumba bamaze gushwana aramubwira ngo ngaho basi iki gihugu kiri imbere yawe, nuhitamo iburyo ndajya ibumoso. Uzasome Bibiliya neza uzasanga Loti yaraherereye mu kibaya Kinese cyari Sowari. Kubera iyihe mpamvu? Yarakurikiye se wabo atazi yagiye. Ndabivuga muri lisansi mu muhamagaro, muri uyu murimo dufite abantu binjiye mu muhamagaro badahabagawe n'Imana, ahamagawe na mwene wabo kandi atamuhamagariye ubutumwa bwiza. Yego, guhamagarwa n'umuntu. Uwo yahamagawe n'umuntu, kuko haba imihamagaro itandukanye: guhamagarwa n'Imana, guhamagarwa n'umuntu, kwihamagara no guhamagarwa na Satani. Reka kuko abantu bahamagawe na Satani babereyeho gutobera abandi, nabo bagahabwa Satani se bakavuganika vuba ati ndakwangaje. Nicyo biye yavuze ngo bazaza bambaye uruhu rw'intama. Yego. Ariko bambara ishusho y'uruhu rw'intama, bambara ishusho, turaza kubivugaho. Iyi shusho bambara ibita abakozi, bajya mu mubare w'abakozi, bahabwa n'ibiganza by'abakuru, baranasengerwa, amakora barayambara, amakaravati barayambara, imisaraba barayambara. N'uyu musaraba ntago bazi icyo usobanura. Ubundi umuntu wese wasengewe ku pastori washyizweho ikimenyetso cy'umusaraba ha ku ikote, cyangwa se wa wundi bambara ahangaha, ubundi umusaraba ujya kumva, umusaraba ujya kumva, abandi bakawushyira ku rusengero. Igiti umusaraba ujya ku rusengero ni iki? Ni imva y'abazima. Urusengero ni imva y'abazima, n'umupastoro ni imva y'abayoboye. Bishatse kuvuga iki? Buriya umupastori ni umuntu ushingurwamo ibintu abantu bose bahura nabyo mu buzima, akabyakira akabibika, kandi imva iyo ibitse intumbi ntiyigarura, ivuga. Ariko iyo umuntu atari umupastori, ibyo umubitse ni inkuru bumuhaye agiye kubara ahandi. Ariko umushumba iyo yakiriye inkuru umubwiye ibyakubabaje cyangwa se n'ibyaha wakoze, kugira ngo uruhuke umutima, arabibika kuko nimva y'abazima, nimva y'abakristo ayoboye. Urusengero n'impamvu rujyaho umusaraba nuko abantu bajyamo bivuga ngo bagomba gupfa ku byaha bagasigara ari bazima muri Kristo. Iyo badapfuye ku byaha, nibyo rimwe na rimwe usanga ari abapfuye bazima bakora ibintu bidakwiriye abapfuye, kuko intumbi ntiyumva ibyo ishaka, intumbi barayiyobora. N'umuntu rero wamaze gupfa ku byaha asigara ayoborwa n'umwuka w'Imana. Ubwo ngarutse kuri iyi mihamagaro, umuntu winjira muri iki gishumba atahamagawe, yahamagawe n'undi, aba ashaka icyo akeneye, ntabwo aba ashaka umukumbi. Sinzi niba ubyumvise. Kubyumva cyane. Gushaka icyo akeneye ni gute? Kuko hari abantu bavuga ati, nk'uko pasiteri yarabivuze, tunafite icace nziza, imbaraga z'amasengesho amahoro. Kandi arahanura nanjye ndahanura, arabwiriza nanjye ndabwiriza, reka njye gutangira icace. Nijya gutangira icace kubera ko Dieudonné yamuhiriye, nibwo ndatangira gushaka amagambo amusebya, kugira ngo ndebe ko n'abakristo bamwe mu bayobora baze bamfasha umurimo. Yego, nibyo. Si ishyaka ry'Imana, ni ishyaka ry'uko nshaka gusa nawe kandi ntari we. Icyo ni kimwe. Ufite channel yitwa Iyobokamana TV. Eske rero abantu bose bafite amacano babibwiwe n'Imana? Ubundi se wowe wabitekereje ute? Ntabwo nzi impamvu yatumye uyishinga, nta nubwo nshaka no kuyimenya. Ariko rero umuntu abonye Iyobokamana TV irakorerwaho ibiganiro, agatangira kubaza amakuru, ni iyihe nyungu Joel abona mu kuza gukorana nanjye ikiganiro? Ayimenye, namara kubaririza amakuru y'ibyo Joel abona muri izo nkuru, yowe niba nta kantu mayo ntabwo ndi buguha inkuru, ahubwo nanjye ndashiga cano yanjye, ibyo baguhaga nanjye babiri. Aha niho uzasanga rimwe na rimwe hari amatorero menshi cyangwa se amadini menshi atabwiriza ubutumwa bwiza,
ari gucungana n'icyatumye umuntu ahaguruka. Yego. Kuko icyatumye mpaguruka si cyo cyahagurukije Dieudonne. Icyatumye ufungura iyobokamana si cyo cyatumye mfungura icano yanjye. Nanjye ngira cano yitwa Urakenewe TV. Urakenewe TV. Ni wowe Imana ikeneye. Icyatumye gifungura ntabwo aricyo cyatumye ufungura iyobokamana. Ariko none icyo nshatse kuvuga ni iki? Nuko ikintu nyamukuru gikenewe ari uko umuntu abanza guhamagarwa n'Imana, yamara guhamagarwa n'Imana ikamutuma, akajya aho imutumye, agakora ibyo imutumye, nibwo azaba akoze umurimo we neza. Noneho intambara ziva hehe? Kuki batuzura? Kuki batavuga rumwe? Reka nifashishe Bibiliya kugira ngo bize kunyorohera. Ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Matayo. Ndasoma imirongo itari myinshi, ndasoma no muri Yohana kugira ngo ntange igisubizo nyacyo. Matayo turasoma igice cya 24, wenda twifashe n'umurongo wa 12 kugira ngo tuze kumva neza icyo nshatse kuvuga. Haravuga ngo kandi 12 haravuze ngo maze kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzakonja. Ndasubiramo, maze kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzakonja. Icyo ni kimwe. Hanyuma ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Yohana igice cya 13 kugira ngo tuze kubihuza neza, twumve icyo Bibiliya ijambo ry'Imana rivuga kuri ibi. Ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana igice ni cya 13, dusoma umurongo wa 31. Amaze gusohoka, Yesu aravuga ati, noneho umwana w'umuntu arubahirijwe, kandi Imana yo yubahirijwe muri we, kandi Imana ubwayo yubahirijwe muri we, nayo izamwubahiriza muri yo ubwayo, kandi izamwubahiriza vuba. Bana bato, ndacyari hamwe namwe umwanya muto. Muzanshaka kandi uko bwije, kandi muzanshaka kandi uko nabwiye Abayuda nti aho njya ntimubasha kuhajya, namwe niko mbibabwiye ubu. Ndabaha itegeko rishya, ngo mukundane nk'uko nabakunze, muba ariko mukundana, aba ariko namwe mukundana. Ibyo nibyo bazabamenyeraho ko muri abigishwa banjye, nimukundane. Nsoreze ku magambo ari mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo kugira ngo havemo igisubizo nshaka ko gutanga kuri icyo kibazo mumbarije. Urwo rwandiko ruvuze ngo iki? Urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo ku gice cyawo cya 3 ni amagambo hafi y'abantu bose bazi. Avuze ngo iki? Umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushye, kuko abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batarabera, badakunda n'ababo, batuzura, babesherana. Sinzi niba muri kubyumva neza. Batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana. 5, bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zaho. Aha niho ruzingiye rero. Yesu ubwe arabitangaje, arabivuga, yarari gusobanura ibihe by'imperuka, kandi ejo ndagira ngo mbabwire ko ibihe by'imperuka byo tugeze. Avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo muri icyo gihe ubugome buzagwira, abantu batakaza inshingano. Ubugome bugwire, abantu batakaza umuhamagaro. Ubugome bugwire, abantu banihamagare. Yihamagare, yiyangaje kwinjira mu muhamagaro agamije kukurwanya, kandi akurwanye tu. Kandi kurwanya akoresha imbaraga zose, ashake n'abantu. Ariko jo ndagira ngo mbwira ko uyu munsi umuntu ashobora kugurira n'undi akamuha n'amafaranga agenda guhanurira ikibi cyane. Byemezwe ko ari n'Imana yakivuze kugira ngo kunda gusebye gusa. Ni impamvu z'ubugome bwamaze kugwira, urukundo rwabenshi rurakonje. Mu gukonja k'urukundo rero niho havumbutse iki kibazo. Kandi Yesu atanze itegeko, arababwira ngo ibi mbibabwiye kugira ngo ubwo data yabivuze ngo umwana we yubahirizwe muri we, n'umwana yubahirizwe mu Mana. Ibi byavugaga iki?
byavuga ko Kristo yemeye kuducungura, nituba muri we tuzubahirizwa muri we nawe yubahirizwe muri twe. yego Iyo twubahirijwe muri Kristo nawe akubahirizwa muri twe, bituma tuba abavandimwe. Niyo mpamvu yahise ababwira ngo hari ibintu bigeze kubwira abayuda, kandi abayuda rero babwiye ko hari igihe azagaruka. Arababwira ngo namwe ndabibabwiye, mbahaye itegeko rishya, nimukundane nk'uko nabakunze. Umva ikintu cyabuze ejo, ni urukundo. Nimukundane nk'uko nabakunze. Ngiye kukubwira impamvu rero abakozi Imana tudakundana. Niba ntashoboye kwikunda, nagukunda gute? Ngaho bimbwire nyine. ntabwo byashoboka. Njyewe ubwanjye sinikunda, ndangije ngo ningukunde, ngo ningukunde nk'uko nikunda. Niba neme igituma hari ibibazo nuko ibyo dufite n'ibyo dutanga. Niba ubwanjye ntashobora kwikunda, sinshobora kugukunda. Niba ngukunda nk'uko nikunda, icyambere niba iteka ryose mparanira gukora nabi, nzi ko bakora ibyaha bazarimbuka, uriyanga ndiyanga. Icyo ni kimwe. Ndabizi ko guteranya abavandimwe biza n'icyaha, ari icyaha. Ndabikoze daboro, ninjye witeye ikibazo. Memo niba niteza ibibazo, ntabwo ari we nzagirira impuhwe. Icyo mfite nicyo ndi kuguha. Daboro abantu ntabwo baramenya kwikunda, kandi uwikunda akunze Kristo muri we. Kristo uri muri we nicyo cyatumye Yohana 15:7 yaravuze mugume muri njye. Tenze ngo were ku murongo wa 4, ni mugume muri njye, amagambo yanjye nayo yagume muri mwe. Agize 7, ni muguma muri njye, noneho amagambo yanjye akaguma muri mwe, muzasaba icyo mushaka muzagihabwa. Nturaba muri Kristo nawe ntari muri wowe, niki kikurimo? Ubugome. ni ikibazo n'ubugome. Niba aribwo mfite rero nibwo nzatanga. Ntuntegereza n'ibyiza ntabyo mfite. Ngiki kibazo rero. Twabuze kwakira Kristo ngo agwire muri twe, atwuzuze rwa rukundo rwe, dukundane nk'uko yadukunze. Yego. Kandi yaradukunze aritanga. Siko birivuga ngo nta muntu wakunda umuntu uruta uwamwitangiye. Yego. None se Jowe, niba ndi mwene so muri Kristo, ndi umupastori mugenzi wawe, ndi umukozi w'Imana mugenzi wawe, niba koko Kristo yaratwitangiye, ni gute nakwitangiye mu bibi byakuvuzweho? Niba numvishe inkuru mbi kuri Diyotoni, ndi uwa mbere wo kwitwikira. Ariko noneho dore aho ubugome bugwiriye, niba inkuru mbi nyumvise kuri Diyotoni, ndi uwa mbere wo guhamagara Joel, mfite inkuru ishyushye, tuyishyire kuri social media, turege mwene data, tumuvugeho ibibi, dutangire numvise bavuga. Ni impamvu z'iki? Ni ubugome bwabaze kubugira. Icya kabiri, urukundo rwashize mu bantu. Ejo nandi kubigana na pasiteri, twari turi kumwe ahantu, nawubwira ntitwumvikane pasiteri, ubu ngubu urukundo rwashize rusigariye ahantu hatatu. Jowe ndakubwiza ukuri, urukundo rusigariye ahantu hatatu. Anariyo mpamvu ibibazo bitogere mu bakozi b'Imana bamazwe mu rukundo rwatwawe n'ibi bihe by'ubuhenebere, barikunda, bakunda imiya. Kuko ushobora gusanga umukozi w'Imana akubwira ati ntabwo naza kubwiriza iteraniro nta kintu wangeneye, manzu yabare. Nuko turi muri covid, insengero zifunze. Ubu twari tugeze mu gihe utumira umuvugabutumwa nangahe se? Hari mwangahe? Shira kuri kote yanjye. Bazishire kuri kote, bazunyohereze mbone nze mvuge amavuta ndayafite. Umwuka arimo muri iyi minsi, mfite amavuta. Ariko bazishirireho. Yes. Bazishirireho. Aro twazoreza ku ruhimbi hamwe namuhaye kubwiriza, ageze ku musozo gukata akajya anosha akambwira ngo mubasha washizemo Reka. Niye mpamvu ntabwo ari urukundo rw'umurimo, bakunda impiya. Yego. Bazaba bakunda impiya, indashima, batarabera, ibyigenge, batukana, batuzura. Aya nicyo gihe tugezemo, nibyo biri kugenda bitugaruka, ariko ntabwo tumenya ko byageze. Bibiliya ivuga iki? Iravuga ngo bazaba bafite ishusho yo kwera. Mayidi yatwambaye amakote ku ruhimbi, ubona bisobanutse. Noneho n'ibiryo byaraje, inda zaje, uzikote rimeze neza, agakote keza gasobanutse, agashati keza gakabashyize mu ibono, wegamye gutya, baragata abantu basizwe n'amavuta n'imisaraba, bafite ishusho yo kwera, ariko bahakana imbaraga zayo. Bazihakana bati? Niba ndi umukozi w'Imana nkajyana uri kuri social media, namaze guhakana za mbaraga zo kwera.
niba mfite umwanya wo kujya gusebanya na mwene data dukorana umurimo umwe twasangiye gucugurwa n'amaraso ya Kristo dusangira igaburo ryera ngahakana imbaraga zo kwera cyane urukundo rusigariye hehe rusigariye ku munwa Joel, I love you. Nakupenda sana. Nakwagaranya. Ayayaya. Ariko duhuye ryari ndowe. Kabisa n'umuntu akugurira kana. Kumbe uwo munwa ufite n'inkuru mbi. Nugiye kugusebanyaho. Murabona ndagukunda kabisa. Niko rukundo rudusigariye mu idini. Turabakebene data turabishimye kandi turabakunda cyane rwose. Ku munwa nuri bukuroge muhagararanye. Ibi nibyo duhagarara muze nimwakira mu mwifuzanya amahoro ya Kristo akira amahoro ya Kristo ntayafite ahubwo ndaguhekenye arakwifuriza amahoro ari bukugambanire nurwo kumunwa urukundo rusigariye ku munwa umuntu arakubita umukobwa atuteye neza umeze nk'isaha ubuteye nk'igisabo ndakubona ndagukunda umutima wanjye warawutwaye yawutwaye hehe uragira ngo muryamane nimumara kuryamana abateye agaciro nuri ku munwa uri ku munwa ati iyo nkubonye numva nuzuye amahoro kumbe n'ibyo wakeneye uri ku munwa aho urahari ku mbuga nkoranyambaga ku matelefoni ku ma WhatsApp utu tugambo turahari tugwiriye tw'ikinyoma two ku munwa niyo mpamvu ubona umukobwa urasa n'izawe yo ni wowe nkwiriye yagira mu rugo asanga ufite abandi bane bameze nkawe nurwo ku munwa bitewe n'icyo umuntu ashaka urwa kabiri aha mbere ni ku munwa urwa kabiri rusigariye ku bantu banganya ubushobozi ku bantu banganya ubushobozi nimba na pastor atunganya ubushobozi azakoresha ubukwe mutwerere kandi ntabwo ari make muhereze miliyoni 5 mugenda ukoresha ubukwe wawe ariko simpuwe arimo arabanza nkunguriza kuko azi nanjye ko ejo nagira ikintu nanjye nshobora kuzongeraho tungagije ubushobozi azi ubushobozi bwanjye azi imbaraga zanjye ntabwo ashobora kuntwarira ikaziye yafata azi ubushobozi mfite mugenzi wanjye uzarebe afite imodoka yaranjure nanjye mfite imodoka ningenera kugenda imodoka yanjye yagize ikibazo ati yitware nta kibazo ariko ntayifite ayifite nubwo nabanzi kuyitwara ntiyakwemera ko mbizi none se nampiye ngeze amuhiyange ntayo ngira ariko uyifite arayimuha biroroshye urwo rukundo ruhari arabyara urwo rukundo uvuze pastor maze no kubona mu macaci brother shower nziza ikorerwa umukire mugenzi wabo umukene ntakorerwa brother shower ku bantu banganya ubushobozi ngaho warutangiye kutubwira ngaho se pastor ngo tekereza mu rusengero ugenda gute mu rusengero kujya gusanga ugasanga abakire baraziranye iyo bafite anniversaire iyo anniversaire nta mukene batumiramo za message zigenda zitambuka ku bakire ubwabo ku banganya ubushobozi no bakibwira ngo barakundanye ntibakundanye amutumiye kuko ejo nabazi kazamwishyura ugasanga Joel umuntu ati yo ndagukunda nakuguza miliyoni 10 nazi guhereza rimwe data muri Kristo Yesu ntaga mukunda nuko aziko nabejo nayakenera azaza akayamusaba ikindi ni yashoboye kureba ko hari ikibazo wagira ayishobora gutera imibare hariya buri atayamaye yakura hehe afite hariya yavamo na hariya yavamo zahagurisha akayaguha agutega umutego ariko nta rukundo afite muri we urakoze cyane reka tujye hagatatu urwa gatatu urukundo rusigariye ku muntu wapfuye ku ntumbi urwa gatatu rusigariye ku ntumbi intumbi reka nkubwire jo intumbi irakunzwe intumbi yitaweho kuruta umurwayi yego umurwayi pastor ni handi Joel Batiste ashobora kurwara muri famiye akabura amafaranga amuriza indege amujyana mu Buhindi ariko mukuru wakava muri Amerika akaza yapfuye ngo aje kukiriyo ya mafaranga yakoresheje itike y'indege atarigeze hatangwa aje kwivuza mu Buhindi cyane umuntu ararwariye ari Faisal hariya abuza amafaranga yo kwishyura umuti yandikiwe atanze message bene data badutumye umuti hanze ryanze ariko yaza umuvandimwe akaza azanye kugura serikeri y'ibihumbi 300 miliyoni umuti akawubura umuntu agapfa yabuze umuti
ariko yamara gupfa Senikeye ndayigura indabyo tuzahora tukwibuka kuki mutamwibutsa akiri muzima urukundo rw'uburyarya tuzahora tukwibuka nari ndwaye mpeze mu bitaro hari ababikora nta rukundo bafite kugira ngo badaseba nuwo muri famiye ni umuvandimwe nuwo kwa data wacu ni mwishwa wanjye ndamutse ntahageze bagira ngo ahubwo hari ibyo by'uko intumbi ishobora gukundwa kurusha umuntu muzima. Urabona nk'iyo umuntu wenda yapfuye iyo bari kumuvuga ibiko gasanga umuntu ko ati yari umunyabuntu yari umugwaneza ati rwose n'ukuri yafashaga abantu yagiraga gute ugasanga akiri muzima nta kintu na kimwe wigeze ukora cyo kumwereka yuko uzirikana neza wenda yakugira ahubwo ukajya kubitongera intumbi atari kukumva rero niba rero unkunda uzabimbwire uzabinyereke jiriho. Hari ahantu nagiye umuvandimwe wabo yararwaye njyewe najyaga njya kwirimbi najyaga njya kubasura yego nayo kugura ibishyimbo atayafite yarembye ariko umunsi yapfuye nagiye kubona mbona uyu ati ndi mukuru we undi ati nduyu amafaranga bamushinguje ni menshi iyo bayamugaburiramo hagaba yarapfuye ariko urukundo barugaragaza aho yapfuye kugira ngo badaseba uru ni rwo rukundo rusigaye abantu bafite bari budutabare baragira ngo batunyuze mu ijisho na runaka yaje dushakira ahantu ho gukaraba heza kandi ushaka iserikeye nziza yo kumushyingura turamujyana Rusororo irimbi rya magana ngahe yarabuze ayo muti yarabuze nayo kwishyura kashambrete kandi make abana be n'umugabo barara hanze kuko ubugombe buzagira gute buzagwira urukundo rwa benshi ruzagira gute ruzakona urusanga aho rutari ngaho intambara zituruka hano biravuze ngo abantu bazabirarira badakunda n'ababo nibo twasomye indashima batarabera batuzura badakunda n'ababo bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana. Wenda pastor ngira ngo turimo tugenda tunagana ku musozo ariko ntabwo twagana ku musozo tudatanze umuti wenda hari abantu benshi bakomerekejwe no kubura urukundo kubo bagombaga kurubona wenda hari n'uwansabajije ikibazo arambaza ngo wabigenza gute mu gihe uwo witaga umubyeyi wawe wo mu mwuka ari we ugukomerekeje urugero umukobwa wabimbajije akambaza ati ngewe mfite umuntu nita papa wo mu mwuka n'umukozi w'Imana ati nyamara mperutse kujya kumureba ati kugira mucike tutaryamanye byambereye ikibazo nanze kuryamana nawe wakora iki mu gihe ukomerekejwe n'uwo witaga papa wawe wo mu mwuka? ngiye gusubiza icyambere pastor ashobora kuba umuntu nkuko Eli yari umuntu Eli yabwiye nabi Ana leadership mu itorero irakenewe no mu bakristo irakenewe Eli yinjira mu rusengero asangamo umudamu arimo aravuga nabi kubera umubabaro arimo ararira anyeganyeza iminwa amubona muri systeme ataramusanzwemo aramubwira ngo uzageza ryari isindwe ryawe ahantu ho pastor yavuze ngo urukundo rwarabuze nagiye mu ntege nke weho kandi uri umunyembaraga ushobora kumbumba kandi ukangarura kandi ukanshyira ku murongo nkaba muzima kandi izina ry'Imana rikabwa icyubahiro ugacura umunyago kubw'umushumba wawe ugacura umunyago kubw'umukozi Imana mukorana umurimo w'Imana urimo kunyumva neza nusoma Abagalatiya 6 haravuga ngo bene data umuntu niyadukona icyaha mwebwe abo wowe wanze gukora icyo cyaha cy'ubusambanyi ni ukubera ko ari uhagaze ni ukubera ko ari urufatiro uhagazeho ariko wa mupasiteri urufatiro ntarwo afite ako kanya rwasenyutse urimo kubyumva ugomba kumugarura ukamugaruza umwuka bugwaneza ukamusengera kandi ukamwerera imbuto Ana aramubwira ngo sinasinze umutambyi aramubwira ngo uzageza ryari isindwe ryawe ariko aramubwira ngo sinasinze nk'uko uri mu bivuga ahubwo ndimo ndasuka umubabaro wanjye imbere y'iki imbere y'Imana kakanwa kamubwiye nabi kamutoteza niko kagaruye umugisha ku buzima bwe Yesu abwira umudamu umwe yari afite umwana urwaye aramubwira ngo icyambere sinaziye mwebwe Yesu yaramututse ari umutambyi navugaga ko umushumba ashaka kugira intege nke
cyangwa umukozi w'Imana akagira intege nke, ariko biravuga ngo ikibi twikinesheshe ikindi kibi, ahubwo ikibi tukinesheshe icyiza. Aramubwira ngo sinaziye weho. Icyambere Yesu yarazanye ivangura, yamubwiraga ko atari umwisirayeli cyangwa atari umuyuda, ahubwo ari umunyamahanga, ari umunyabyaha, ari nta gitangaza ashobora gukura ku Mana. Yesu arongera aramusubiza icya kabiri, umudamu aramubwira ati databuja ngirira neza. Yesu aramubwira ngo ibyo kurya by'abana sinabifata ngo mbihereze imbwa. Arongera aramubwira ngo databuja n'imbwa nazo zibyo tuvungukira two ku meza ya shebuja. Aha ni Yesu wari umukoreye nabi. Umwana wanjye ararwaye, ararembye, ariko ni umunyamahanga, ariko amwise ko ari umunyamahanga. Urimo kunyumva neza? Ndashaka mubwire handi bavuze ngo urukundo ruzakonja. Bibiliya iravuga ngo urukundo rwihanganira byose, urukundo ntirwihimbaza. Ngo umuntu azabwire Joel ngo pastor wanjye yarandyamye yaransambanye, nibyo pastor yakosheje, ariko icyo uriya mwana wa Nowa yazize gutangaza ubwambure bwa se. Joel niyo mpamvu twavuze ngo urukundo rwarakonje. Uyu munsi naba ndi mu mbaraga. Paulo yandikiye Abaroma ibice 15 arababwira ngo twebwe abakomeye dukwiriye kwihangarira intege nke z'abadakomeye, ngo ariko umuntu wese niyinezeze, ngo ahubwo anezeze mugenzi we, amubere inyunganizi. Joel, icyo Imana ishakaho, icyo Imana igushakaho pastor, n'igihe wambonye mu ntege nkeya, ukibuka ko ari igihe nigeze mbwiriza ugafashwa, ukibuka ko ari igihe nigeze manura, ukaza ukambwira ngo data wakoreraga Imana, ariko iyi saha wayobye. Tujye 12, tujye kanyarira, tujye kwinginga Imana. Urufatiro wari ruriho rwasenyutse, Imana izaguha umugisha wo mujyanye, kandi uzabona n'ingororano kubw'uwo muntu wari utakaje ubugingo ugaruye. Amen. Nongeye nunganiye pastori, kuko abisobanuye abivuze neza. Turi abantu, Yego. kuko abisobanuye niko biriva, umuntu niyadukwaho n'icyaha, mugaruza umwuka wa neza. Kwadukana ijambo rivuga ngo hari ikintu kidasanzwe. Yes, uyu mukobwa ngiye gutanga inama kuri uwo mukobwa, niba utarabonye igisubizo reka nkiguhe. Uyu mukobwa agenda umubwire ngo tekereza iminsi uwo wise umubyeyi wawe yamaze akubaka, uha agaciro ibyo yakoze. Ubwo yagize amahirwe akomeye umukobwa yagize, nuko uyu mubyeyi yamwubatse arakomera, agira urufatiro. Kuko impamvu nemera ko yagize urufatiro nuko atihanganiye amakosa uwo mubyeyi yaragiye gukora. Arahagarara rema, ntiyakora icyaha. Yagize ubutware kuko yabyigishijwe, yagize ubutware kuko yakomejwe. Ahubwo icyo akwiriye ni ukumenya ko uwo mubyeyi we yagize intege nke, namufashe gusenga yongera akomera. Nicyo gikwiriye, kuko kumushyira hanze no kumwandagaza icyo gifite agaciro. Kuko gukomera k'umuntu kuranyeganyezwa. Niba yanyeganyejwe akeneye gushyigikirwa. Yesaya yahanuye ngo iki? Yaravuze ngo niyihe intege abarambiwe, ubutibashishije imwongeramo iki? Imbaraga. Aravuga ngo basore bigenda bazacogora baruhe, ndetse bazanirwa rwose, ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya. Bivuze ngo umuntu ashobora kunanirwa ariko agasubizwamo intege nshya. Icyo kintu umukobwa namubwira. Yego. Dore ikintu gikunda kubaho, ari nacyo kintu gitera kutababarira. Kenshi na kenshi iyo umuntu akoze ikosa, ari nacyo kintu gikunda kuba, no wenda reka nze bivuge nterure, no ku social media no ku bakozi b'Imana, aho usanga umuntu ikosa yakoze umunsi umwe ribaye inkuru y'igihe kinini kuruta ubutumwa yavuze, kuruta ibyiza yigeze akora, kuruta ibyiza yakoze. Nuko abantu bahagacira ikibi bakirengagiza ibyiza. Niba umuntu akoze ikosa, banza utekereze ibyiza n'ikosa yakoze ubishyire ku munzani. Nubishyira ku munzana urebe ifite agaciro. Nuha agaciro ikosa, ibyo yakoze byose uzabihindura bibi. Ariko nuha agaciro ibyiza yakoze, nibwo uraza kubona ko n'icyo yakoze gishoboka ko kiba cyabaye intege nke ko. Icya kabiri ni nko gusenga. Buriya gusenga nurebera Imana mu kibazo urimo ushobora kuyibona. Nunasenga niyo wabuze gusenga ukanyegageza ijuru, indimi zikamanuka zigakubita nk'inkuba. Mu minsi yashize hari umujubu umwe nigeze numva ariko uvuga ngo Imana yamuhaye ururimi ngo digiri birakunda, ngo biri kuzana ibitangaza, digiri ibitangaza bikemera. Ari je na digiri wazitigiriza ntibisi.
kubera ikibazo ugezemo ukazihamagara zikatigita ariko ntibyemere kandi uzifite ari na nyinshi ndetse usengera abarwayi bagakira ibintu ababyeyi basengera bakabyara abari ngo barakunyuza imbere ukabasengera bagakira bakabyara ariko wasenga Imana muri icyo gihe ukabura Imana kubera kuri kuyirebera mu kibazo ufite ntiwayibona ariko nusubiza amaso inyuma ukayirebera mu byo yakoze ukayirebera aho yagukuye ukareba mu ntama yakurwaniye ukareba mu byiza imaze kugukorera uzahita ubona nicyo ngicyo cyarangiye niko bimeze turafashijwe niyo mfashijwe nsoza ikiganiro haleluya amen bakunze b'iyobokamana TV mwumvishe ikiganiro cyiza dukoze gikomeye cyane twaganiraga ku bintu bituma ubumwe mu bakozi b'Imana mu bantu b'Imana bugenda bukendera mwabyumvishe yuko urukundo rusigariye ko abantu ahantu atatu tubibutse yuko ahambere ni ku munwa aha kabiri ni hehe kubanganya ubushobozi aha gatatu umuntu wapfuye ni ikibazo ariko hano harimo amasomo akomeye abantu bagomba kwisubiraho kandi bikagenda neza turimo tugana ku musozo reka nsabe pasiteri adusengere kugira ngo ubutumwa bwiza tuvuze buzabashe kugera ku bantu ariko mbere yo gusenga ndasaba yuko mwatanga nimero za telefone hari abantu bareba ikiganiro gutya bakifuza kuba bakugisha nk'inama gusobanuza icyo batasobanukiwe kandi nimero z'abakozi b'Imana ntekereza ko zitaba ziri prive n'ubundi abantu baba bazifite kangira ngo mwazitanga wenda niyo twaza kuzandikaho ariko ni byiza cyane iyo zitanzwe twibutse yuko ushaka Jean Baptiste we aragenda akareba hari ngo ni wowe urakenewe TV ni chaîne yivuga butumwa ibiriho ibiganiro byiza mwumvisha yuko ano muntu uzi kuganira ibiriho ubuhamya ibiriho ibintu byinshi cyane nkuko nyine kuyisura ugasharinga ugakora subscribe ni byiza cyane turi buze no kuyipininga aho hasi mu kiganiro yaboneka mukore subscribe kugira ngo ubwami bw'Imana bujye bukomeza kugenda bwamamara nimero ya telefone ni 0788 31 66 37 mwasubiramo 0788 31 66 37 hanyuma Chanoni urakenewe TV pastor nimero yanjye ni 0783 41 87 03 0783 41 87 03 hanyuma rero mbere ko dusoza pastor nifuzaga kubwira abantu ko nimba barahamagawe hari nk'ibintu maze imisi mbona kuri social media mbona bidakwiriye nk'abakozi b'Imana ni nk'igitekerezo cyangwa inama mpereza bene data igihe cyose turi kuri social media dusebanya tuvugana nabi tugamburuzanya uko umwe yigishe n'ubundi kundi yavuze ntabwo turimo duhereza imbaraga Imana yadutumye turimo turahereza imbaraga umwanzi ari we Satani njyewe ndemera ko umukozi Imana yateshuka ariko ndanemera ko yagaruka kuko na Yesu yarabivuze ngo urinde woci umugaragu w'abandi urubanza ngo kandi imbere ya shebuja ariho yikubita mu yandi magambo ngo nagwa azongera byuswe na sebuja kuko ari uhora umuhagarika ndashaka mbabwiriro nk'abakristo bandika komanteri ndashaka mbabwire ni ukuri Imana yo mu ijuru dushoboze rwa rukundo rwa rundi twigishijwe rwongere rugaruke ku mitima yacu ntiwifuze kuvuga ikibi kuri mwene so ahubwo Imana yemeye ko ureba intege nkeze imyitwarire ye kugira ngo ugende umusengere ugende umwingingire umuntu agihumeka ejo yahinduka umuntu agihumeka ejo yakora ibyo gukiranuka umuntu agihumeka ejo yazura abantu Yesu ashimwe cyane rero ndemera yuko umukozi Imana yagira intege nke akiba yagira intege nke agasambana ntitubifavoreza yagira intege nke agasinda ariko ibyo nibyo ubwiru by'abana b'Imana ninde muntu wanezezwa no kubona umwana we hanze bamufata ngo yasambanya akamutera amabuye ari umwana yabyaye ni ikibazo uri umubyeyi ufite umwuka w'ububyeyi uramubumbabumba ukamuhanira mu cyumba uyu munsi rero Imana irapfusha abakristo bagakoma amashyi bagaseka ariko nyamara siko byakabaye biba Imana idushoboze rwa rukundo rutihimbaza rwa rukundo rwihanganira byose rwa rukundo rutirarira rutubemo
yego Kristo nagaruka azasange njye nawe dukundanye kandi azasange tuzamurana. Buri muntu wese uriho, nta muntu uriho kubw'impanuka, ariho kubera umugambi w'Imana. Turaba Imana yaremye ituremeye imirimo myiza. Mwene so nakora nabi, wowe ufite imirimo myiza mugarure, mushire mu nzira nyayo, ongera umureme. Jowe buriya njya gukunda nuko utabizi, si rwa rukundo mvuga kubera ko umpa kubwiriza cyangwa kwigisha. Nabonye uburyo abakozi b'Imana bavuzwe hano hanze, ariko uremera uba nka Yesu. Babavuga nabi ubaha ijambo, babavuga nabi ubaha ijambo, warabubatse. Iyo barekura isi ba yarababonye, Satani aba yarabafashe, ariko ko wakomeje kubegereza cano yawe bigisha ubutumwa bwiza, barakomeye, ibihe bibi babinyuramo. Imana ikikeneye nuko mu bihe bibi byanjye Joel, Pastor nzamura ukuboko, anzamura mu bitekerezo, anzamura mu isengesho. yego Ariko warakoze, ndabigushimira, warakoze. Wazamuye abamama, isi yari ihagurukiye, uzamura abagabo, isi yari ihagurukiye. Ndavuga ngo icyo ngicyo Joel rwose niyobokamana. Kuko Imana iyo uri mu birakwakira, niyo uri mwiza ikakwakira. Ntabwo Imana ijugunya. Wakoze ikintu cy'ububyeyi, byanyeretse ko urukundo rufite. Hari umuntu mu bana, igihe barimo gukomera amashyi bavuga amavuta yamanutse, akakuvuga neza, ariko mu gihe cy'ibibazo wagwa akagutera amabuye. Ariko warakoze. Mbere yo kusenga Imana, reka ngire ikintu nsaba abantu badukurikiye kuri Iyobokamana TV. Reka mbibutse ko abakozi b'Imana, abakristo, turi ingingo za Kristo. Kandi iyo urutoki rwawe rukomeretse, urwara intambara yo kuruvura ngo rukire. Iyino ryawe risitaye, urwara intambara yo kugira ngo urivure. Iyo buri rugingo rurwaye, ushaka ikintu cyakorwa kugira ngo rumererwe neza. Ntabwo urukuraho ngo urwandarike. Nongere mbibutse ko turi ingingo za Kristo. Niba turi ingingo za Kristo, nimureke kubaka itorero ry'Imana rya Kristo mu isi y'abari mu isi. Twere kubaka amadini. Mu idini yanjye nkomere, mu idini yawe ukomere, ariko muri iyo dini twubake mu bwami bwa Kristo. Twere kuba amadini asenyana, aho tudakorera umwami umwe. Niba hari abafite ubundi mwami bahitemo bagende bamukorere, ariko abemera ko ari abana b'Imana bavutse ubwa kabiri, ari abakristo bari kujya mu ijuru. Burya kugira ngo umushumba no kubanza kuba umukristo, kugira ngo ube umudiyakoni no kuba umukristo, kugira ngo ubikuriye cyose mwito no kuba umukristo. Kuba umukristo ni ikintu cy'ingenzi. Turi ingingo za Kristo, rero mureke twubaka ubwami bw'Imana dufite urukundo. Icyo abantu batakaje turwana intambara yo kukigarura, tugarura urukundo rwa Kristo muri twe, nibwo tuzaba abana b'Imana nyakuri. Imana ibambere umugisha. amen. Pastor, ni mudusengere ubundi tugane ku musozo. Reka dusenge Imana. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, urera kandi urakiranuka, duciye bugufi imbere yawe aya masaha, tugushimira umwanya mwiza uduhaye wo kugira ngo dutambutse iki kiganiro. Reka iki kiganiro kigire benshi cyubaka, kigire benshi gihindura, kugira ngo izina rya rusheho gushimwa kandi rusheho guhabwa icyubahiro. Dusabiye mwami Imana yacu, buri muntu wese uzumva iki kiganiro, reka imbaraga zawe zisagendagende ku buzima bwe, bumvishe iki kiganiro. Reka mwami Imana yacu hagaragara impinduka muri bo. Turasabye ngo Mwuka wawe wera nyuma y'iki kiganiro asure buri mutima wose, asure buri muntu uwo ari we wese uzumva iki kiganiro. Kandi dusabiye na Joel umugisha, wemeye kuduhereza uyu mwanya. Mwami Imana yacu, iyi cano uyagure, abayikandagiyeho, abayikurikiye, barwaye bakire, babuze amahoro bayabone, bafite intambara, mwami uzirangize mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Imana yacu, turasabye ngo twongerere urukundo mu mitima yacu, twebwe abamenye izina ryawe, twebwe abasobanukiwe ijambo ryawe. Reka mwami udushoboze gukundana, udushoboze kuzamurana, udushoboze gufashanya. Uyu myaka dutangiye, turasabye ngo mwami ijambo ryawe rigwire mu